muraho neza. Yani Tumusifu Emmanuel, nejejwe no kubabwira ko indirimbo mwari mutegereje uko mwabyumvise rwose zasohotse ziraje. Ni igihe cyiza rero cyo kugira ngo muzumve kandi zubake imitima yanyu, zifite ubutumwa bwiza nk'uko Imana yabutanze. Ni umunezero uyu munsi none kuba umwana wacu Tumusifu yasohoye indirimbo. N'umwana tuzi cyane, tumaze igihe kinini cyane hano mu itorero yakoze mu Imana buririmbyi muri Promise and Mission Choir, ariko akaba yasohoye indirimbo aze cyane cyane iyo ndirimbo yo guhumuza umutima. N'indirimbo ngira ngo abantu tuzi ko dukeneye cyane muri iki gihe, abantu benshi igihe bihebye, abantu igihe bacitse intege. Ndizera ko amagambo ari muri iyo ndirimbo cyangwa muri izo ndirimbo azafasha abantu benshi kandi agahumuriza imitima y'abantu benshi bababaye kandi barushye banaremerewe. Muraho neza, nitwa Pastor Annette Rwabikinga. Jye n'umugabo wanjye tuyoboye itorero rya Assemblies of God Nyamirambo. Ndashaka gushima Imana rero cyane kubwa Emmanuel Tumusifu, kubwa igikorwa cyiza cy'indashyikirwa cyo kugira indirimbo nziza zihumuriza imitima y'abantu. Mu ndirimbo afite n'icyanditswe yagendeyeho Isaya 40 kivuga ngo mubwire abantu banjye ibyururutse umutima. Imitima y'abantu irarushye, imitima y'abantu irananiwe, hakenewe indirimbo zururutse imitima. Hakenewe indirimbo zituma abantu baruhuka. Hakenewe indirimbo nk'izi za Tumusifu zituma abantu bamenye icyo Imana ibashakaho. Turamushima cyane rero, nubwo atari we nahereyeho mvuga, yatubereye umwana mwiza, yatubereye umugisha hano mu itorero. Yitwaye neza, yubaha Imana. Kuba ashobora gusohora ibihangano nk'ibi ntabwo bitangaje, kuko mu by'ukuri niko tumuzi. Turamushima rero cyane kubw'iki gikorwa cyiza akoze. Ndabizi abantu bose bazumva izi ndirimbo, harimo abazakizwa, harimo abazabohoka, harimo abazaruhuka, kandi nicyo yagendereye. Nizeye rero ko hari icyo Imana izamukoresha mu buryo butangaje. Buriya niba hari ikintu cyihuta n'indirimbo, aho zizagera hose ni ukuri tumusabiye umugisha kugira ngo abazazumva bose bazakire, bazakizwe, bazabohoke, bazaruhuke. Uzaruhuka umutima, uzumva kubaho kw'Imana mu buzima bwawe. Ndakuraritse rwose ntuzacikanwe n'ijambo na rimwe riri muri iyi ndirimbo cyangwa se izi ndirimbo zose, kuko ni ubutumwa ukwiye kuba wumva. Ni ubutumwa bukuruhura umutima, ni ubutumwa Imana ivuganamo nawe aho wari uremerewe, aho wari ufite ibibazo bitandukanye, aho wumvaga nta byiringiro wari ufite. Ni ubutumwa Imana iduhaye kugira ngo tukuzanire wowe ubwumve kandi bugirire umumaro umutima wawe, ndetse uzubakika uko uzajya uzumva, uzisubiramo wongera kuzumva. Hari imirimo n'ibitangaza Imana izajya ikorera mu buzima bwawe. Imana ibaha umugisha mu izo ndirimbo kandi zihumuriza imitima yanyu, n'abazumva bose mugerageza kuzohereza no ku bandi kugira ngo zibashe guhumuriza imitima yabo. Imana ibahe umugisha muzumva. Amen. Umutima wifuza